Tuzongere duhure kugira ngo ubyemere. Noneho bite mwa bene wacu? Niyo soni. Uzi muri 3:5 ku ruhande haravuga ngo umugabo n'urya utwo akarya n'utw'abandi. N'utw'abandi. Umva rero, ndashaka ko muri bariya abantu bose bari hariya nta n'umwe uri bucyure telefone. Mwiriwe neza. Aha ngira ngo mwese nk'uko bisanzwe bababwiye ikibazo gikomeje kujya mbere kandi giteje inkeke mu mudugudu wacu. Twese nayavuze ngo tuze guhurira hano, ubundi turebe ikibazo cy'ubujura kirimo kiragenda kiba muri uno mudugudu wacu. Ni ikibazo giteye gite? Aha hari uwaba afite uko abyumva? Yego, twese turahari. Ngwaye ijambo. Ewana, hano hari ikibazo giteye inkeke mu mudugudu wacu nk'uko nawe wabivuzeho. Ewana, twe kirakituzonze. Kujya kubona ukabona nk'umuntu saa 7 z'ijoro, ukabona saa 7 z'ijoro arimo ataratama mu mudugudu, agenda ataratamba ataratamba, ukibaza ati uwo muntu aba ari Urugero ni nka Confiance, nubwo ntamuvuze, ariko ewana yakubwira nawe. Aho nyumvira nawe. Ese niba ngenda ayo masaha ya saa 7 simba niviriye gusenga muri niba turi? Usenga, usenga, usenga. Ngaho nyumvira. Usenga uki? Mu izina rya Yesu. Saa 6 z'ijoro se niyo haba icyumba cy'amasengesho cyangwa niho haba hari inyigisho? Ahubwo se ku rusengero ntabwo haba hari ibyumba We, by'amasengesho? Tangira kunkorogoshora nkahita ngukora mu bwonko. Mureke nawe. We. Mwagiye mukizwa. Aho ukizwa? Mwirirwa Ukizwa. mushinze abantu ubujura. Yamwirirwa mugira mwiba ngo muri kujya guse basengere saa 6 Kandi z'ijoro. njya mbona niyo tunahuye aha njya mbona ufite Duhura he? ibintu. Uri kujya ureba purake z'ibipangu by'abandi, ibipangu Reka, bigira reka, mba purake. mvuye gusenga. Ahubwo wowe ni wowe Usenga iki? usigaye Usenga wiba. iki? Kuko Usenga mba iki? mbona igihe cyose uba ufite Usenga agafuka, iki? duhura ufite agafuka. Ntabwo Agafuka duhura se ubu mbafite n'iki gikapu? bibiri. Iki gikapu ntikirimo imyenda y'akazi? Mwese ntabwo biba birimo. Ubwo se wowe aho harimo iki? Harimo ibyuma? Harimo bibiri. Ibyuma byo kwambura abantu. Ni akabibiriya ngendana na Bibiri telefone ivuye yanjye. Bibiri ivuye. Hari ibindi bintu ujya ubona mbafite. Ibyuma za nzembe uzutwara. Inzembe zivuye hehe? Yewe, ndumiwe. Dore Cyakoze n'aka nako. iki? Uri kunyigira inyuma nkoma. Mwese umushakaho iki? Ibintu Wagiye mwavuga ukiza? si byose cyamujya mujyana. Abasore nkamwe mutajya mukizwa, ubundi muba muvuga ibiki? Ubu se n'uyu yarakijijwe? Ubundi izo saa 7 uba ugiye he? Reba ayo mapfundo ajyana amahembe ye. Ndakubaza, izo saa 7 uba ugiye he? Iki? Niba nanjye mba mvuye mu rusengero, nkawe uba Ubwo uvuye he? rusengero, uwo mupasiteri usengesha izo joro Ariko abaho? yewe, igihe cyose se ntabwo amasengesho y'ijoro abaho? Abaho abahe? Kwa Pasita Abahe? Minyoni. Minyoni se niso? Ni pasita wanjye. Uba uvuye he saa 7 ko shimwe njye navuze ko mba mvuye ku rusengero? Muyobozi, tutira ahangaha, reba n'uyu nguyu nawe. Ahubwo n'uwamujura. Muceceke, muceceke, muceceke. Murumva igihe mwahere mutongana. Nahaye uyu nguyu ijambo, birangira mwihaye ijambo. Nkawe Confiance, urugero, nimba barimo barakuvuga bagukira mu majwi, wacecetse ukaza kunya ku ijambo nkawe. Bambwirire, bambwirire. Buretse nawe Samu, ndagira ngo twumvikane nawe. Nimba uzi yuko nk'uko barimo babivuga izo saa 7 z'ijoro bakubona urimo ugenda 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 Ndi mu ugenda kazi. Uri mu kazi se ko tuzi yuko nta kazi k'irondo twigeze tuguhereza muri uno mutekano wacu? Ubona tutaravura se n'abantu bipanga akazi. Buretse tuza tubanze tugendane gake, sibyo? Ndagira ngo buri wese aze kuvuga ikibazo uko akibona. Mwebwe mwese siko mubyumva ra? Cyane rwose, muyobozi. Sawa. Hanyuma Samu, tangira uvuge ikintu uko ibyo barimo bagushinja urabivugaho iki? Urakoze muyobozi. Ewana, aba bantu barambeshyera. Ikintu cyerekana ko se bamfashe ni ikeye nk'igihamya, bahora babona ngendana mbage, mba ndi mu kazi. Edo turi abakozi ba leta bakora mu ibanga. Wowe tutarava, wowe n'abandi wenda bagira icyo bakubwiraho. Ewana, niba ari icyo ndi kubeshya, sibye ko nta n'uwari wamfata, igisambo nticyafashwe. Ikintu kijyanye n'ubujura kireza hano muri uyu mudugudu. Wenda wabaza n'aba bashiki banjye hano, bagira icyo bakubwira. Aha nyakubahwa Theoneste, nk'uko urimo uvuga ngo ikibazo cy'ubujura kireze muri uno mudugudu wacu, nari nako bivugwa yuko ejo bundi ibigori bya Mukankusi ngo ari we wabiciye. Ibyo ni ibintu bivugwa, nibyo? Mukankusi? Mukankusi nta nubwo ngiye munsi muri uyu mudugudu, nta Mukankusi nzimo, habe habe. None ibyo byaha birimo bikuvugwaho n'ibiguhama biragenda bite? Ngewe biramutse bimpamye, ngewe mumane mwihanukiriye pe rwose, muyobozi, ndabikubwiye. Sawa, mugenzi wawe uri ku ruhande warabivugaho iki? Njye reka mbabwire ikibazo mfite. Mweba na bose bari kwigiza nkana, nta makuru umwe mufite. Njye ejo bundi baje iwanjye. Uno musenzi ngo ni Samu n'uyu nguyu Kandi wakagora bitwikiriye. Atangira mu matwi yawe. Urumva aba basenzi bari bitwikiriye. Musenzi ni Barangije banura imyenda, barangije bafata umwana aho icyuma sha. Nuno ndagira nuno Basigaye ndagenda banafatiraho kwihanije wa abantu mukobwa ibyuma. we. Dore- Icyo ni icyaha gikomeye cyane ginahanirwa n'amategeko. Ariko Baratinyutse muyobozi, nawe urimo bagufatiraho uravuga. umwana wawe icyuma. Shabyiho bari bamekuye. Are, Muyobozi, nawe uratukana. Komera, ubwo rero nawe ngo uravuze, ariko uzi Sawa ko nyine. nagukubitira hano mu nama bashaka bakanamfunga buriya wowe. Uranyumvira muyabo ngo bashaka no Ariko kunkubita. ariko ntabyo Mwana nakoze, we. ngo mbabarira, ntabyo nigeze nkora. Umva, hano muri ino nama Ase ntabwo igihe mwahereye muvuga. Turakara nabo Samu, ejo bundi bakaravuga. ntago warize ukanyambura telefone yanjye. Ariko urabona ko Iyo ngiyo umwishyura ufite wacu. ni igiki? Iyi ni iya kabiri Iya- mfite. Samu, ntabwo ejo bundi wowe wanize rega, nta soni. Nayo Igihe ntabwo uri wahereye. buyirarane, nayo ntabwo uri Urabanguza, buyirarane buriya. ndaceceka. Byihorere. Ndaceceka kugira ngo Waguze indi se? ahubwo tuzahura ahandi hantu atari Ariko rero waguze Oya, n'agatelefone tuzahurire ahandi keza. atari aha mu nama, noneho urebe ibyo nkukorera. Ariko Ibyo wanjye wigize. njya kugareka hariya hepfo ndi kuyikwaka kutakwaka. Ukora iki ngo ukore? Saba uriya narakwihoreye, uranyubikira, waranyubikiriye, ariko tuzongere duhure. Oya, tuzongere duhure kugira ngo ubyemere noneho bite mwa bene wanyu niyo soni. Oya, tuzongere duhure, sa tuzongere duhure ahandi atari aha ngaha, urebe ibyo nkukorera. Ingegera. Tuza, tuza, wowe ntabwo uzi ahantu tuzazifatira izi nyanya zimbwa uko ari ebyiri. Umva, zikwiye kugira uti gukubita muyobozi nutahavanga muzifunze kararuhinga wa nyana y'imbwa we. Yee, wowe baburetse. Njyewe rero muyobozi, nubwo bambeshyira ngo ngende umujura muri uyu mudugudu, njyewe rwose ntabwo ndi umujura habe. Bambeshyira ngo ngiye ngo niba ibigori ngo ngira gute, kandi ibyo bintu ntabwo njya mbikora, reka reka habe. None wangegera umujura nini? Sha, umujura ni so wanyu nkubwire. Ngiye mwanshinze ibyaha byinshi, ariko ubu ngubu no gufata ku ngufu narabikoraga, ariko ubu nahise mbireka. Ase umuntu w'umugabo yivamo nk'imbwa. Njye muranambabaza cyane kubona umuntu nkawe w'umusore ugenda ubunza ibiki n'ibiki wowe. Ntuntere umwaku we, ntuntere umwaku. Agatangaye ukuntu uba ugenda uzenguruka, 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 uba uri kureba iki? Ubundi muyobozi ku cyata Muyobozi, ngiki urumva ngiki, iki ngiki nicyo ki Ntunzinge. Ubundi urwo rusatsi warukuye? Urusatsi si ibyo, birakureba. Reba wamubonye yitsinditse hamwe n'abakobwa, cya cyara cyagikora wabibonye? Ubu se wabona izi nkumi zisa gutyo ukazirengera? Aha ya baba bwabi ibyo uvuga ngo urumogi basigaye batarutobora, nk'iki ngiki bagagoye kukijyana imageragere. Ariko igihe mwahere muvuga, yongeye rwose naragowe, naranumiwe, ni ukuri abantu babaga mugira ubuntu bw'ubugambo bungana gutya. Aho muyobozi nayo ndayihaye ijambo. Hararihinga. Mukozi w'igikoma. Imbobo y'amare. Dore uko kareba nk'iriba rya Busunzu, va imbere. Uyu muntu wambaye, dore reba aya makabutura, reba aya makabutura. Ariko Umuntu w'umukobwa arasamira, agasamira nka radiyo. Ariko muyobo, abantu b'abagabo bagira amagambo nk'aya ngaya. Oh, na muyobozi umushyizemo ni umugabo, nawe n'uwo uzashaka ni umugabo. Nibarizaga umuyobozi Urasenga, usengera ko abantu iki? nk'amwe mugira musigaye mugira amagambo nk'ay'abagore. Usengera iki? Ubu uri umugore agatsinda ibisambo nk'ibi Muyobozi ngibi. nawe umushyize mu bagabo, umushyize mu bagabo Birasakuza. b'imbwa, umushyize Iyo mu umuntu bagabo ari mu b'imbwa. ikosa Muyobozi uri arasakuza. imbwa. Ntabwo mvuze ibya muyobozi ngo ni imbwa, ahubwo wowe nuko ntazi ibyo ari byo. Ijambo twarihaye Confiance, ntabwo twarihaye mwebwe urukongozo tuvugane. Yeee! Ngwino, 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 banguka, banguka. Umva rero mbanze nkubwire. Nabonye mu bantu bose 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 bari hariya ari wowe muntu urimo urashyirwa mu majwi ufite ubwenge, bu ni ubwenge, urumva? Uzi muri 3:5 ukuntu handitse, haravuga ngo umugabo n'urya utwo akarya n'utw'abandi. N'utw'abandi. Umva rero, ndashaka ko muri bariya abantu bose bari hariya nta n'umwe uri bucyure telefone ye. Kora akazi. Jesus!